Mwaramutse, Yesu ashimwe. Reka turirimbe iyi ndirimbo ya 47 mu gakiza. Amen. Igihe gito intambara igashira, n'igihe gito umuraba ugashyahwa, noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda. Ijuru ntiyazagera nk'ibyaha, nicyo gituma huzuye amahoro. Ijuru ntiyazagera nk'ibyaha, nicyo gituma huzuye amahoro. Aroni uw'igihe gito, ijoro naryo ni iry'igihe gito. Ririra kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko ntarabona Yesu. Saba w'igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. Hazaba w'igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. Haleluya. Yo, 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 yo. Haleluya. Igihe gito ngifite umuruho, n'igihe gito nkazabona Yesu, nibwo nzaba ntandukanye n'ibyago, nzaba mbumbatiwe mu maboko ye. Siko mu ijuru hataba umwijima, habaye umucyo uhoraho iteka. Haleluya. Siko mu ijuru hataba umwijima, yo habaye umucyo uhoraho iteka. Ntacyo, ntacyo, ntacyo we, kuko nzawibagirirwa kwa Yesu. Ubwo ngifite kubabazwa mu isi, n'ijuru nta mubabaro n'urupfu. Izahanagura Mariya, yo izavana umubabaro wose. Imana izahanagura Mariya, izavana umubabaro wose. Imana we, Imana yacu we, Imana data, Imana izahanagura amarira, yo izavana umubabaro. Imana we, haleluya. Mana, turagushimiye igitondo cyiza, tugushimiye ubuntu, tugushimiye imbabazi zawe. Noneho nta kimubabaro dutwaye, ko tuzawibagirirwa iwawe. Turagushimira nubwo turi mu isi y'imibabaro, ubana natwe. Turagushimira nubwo turi mu isi y'amarushywa, uraturinda. Turagushimira nubwo turi mu isi y'umuruho, uduha gusinzira, uduha kubyuka amahoro. Turagushimira ko twongereye iminsi yo kubaho. Turagushimira ko dufite ibyiringiro byo kuzahanagurwa amarira. Turagushimira nubwo turi muri iyi si, hari igihe cyo kuyivamo tukajya kwa data kunezerwa. Turagushimiye ko hari igihe cyo kuvanaho imibabaro yose. Turagushimiye iki gitondo, turavuze ngo ni warakoze Mwami kudushyiriraho aho tuzaruhukira, warakoze kudushyiriraho aho tuzibagirwa imibabaro, warakoze Mwami, ugize neza kutubyutsa, ugize neza Yesu, uko biri kose ushimwe, ushimwe buri wese. Icyo ikitunejeje ni uko ukiduhaye ubuzima bwo kubaho, ngo turusheho gutunganya ibidatunganije, ngo turusheho guhagarara dutunganye ibitari kuri gahunda, tubitunganye mu izina rya Yesu. Mana, ndagushimiye, izina ryawe niryubahwe, cyubahiro kibi cyawe, kubw'imbabazi zawe n'ubuntu Mwami, kubw'ineza yawe Yesu. Urakoze yo Papa, urakoze Mana nziza, urakoze Mana yera, urakoze Mana y'ububasha, urakoze Mana y'ubushobozi, urakoze Mana, urakoze Mana, niwubahwe Nyiringabo. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Imana ishimwe, Umwami ahabwa icyubahiro. Tugiye gusoma Yesaya 54, umurongo wa 17. Yesaya 54, umurongo wa 17, niryo jambo tugiye guhagararamo muri iki gitondo, turisengeremo. Ariko nta ntwaro baciye kukurwanya izagira ikigutwara, kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo murage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka aho ndi, niko Uwiteka avuga. Ariko nta ntwaro baciye kukurwanya izagira ikigutwara, kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda. Ibyo ni byo murage w'abagaragu b'Uwiteka, kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka aho ndi, niko Uwiteka avuga. Imana ishimwe, Umwami ahimbazwe. Ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya. Reka dusenga Imana. Haleluya. Mana, turagushimiye uyu munsi. Nta ntwaro n'imwe baciye kuturwanisha iri bugire ikidutwara. N'izo bari bacuze zo kuturwanisha zivunaguritsemo, ntacyo ziri budutware, kuko ari wowe Mwami w'umunyamaboko. Haleluya. Ko turi kumwe n'Umwuka Wera ukomeye urwanisha umuriro, ko turi kumwe n'amaraso ya Yesu Kirisito tuyafite. Haleluya. Kandi ururimi rwose ruzaduhagurukira kutuburanya ruzatsindwa. Turasenze Imana uyu munsi, indimi zose zari zihagurutse kutuburanya zitsindwe, indimi zose zari zihagurutse kuturwanya zitsindwe. Yesu, Yesu. Indimi zose zari zihagurutse kudufunga zitsindwe, indimi zose zari ziducecekesheje zitsindwe, indimi zitava ku Mana zitsindwe mu izina rya Yesu. Yesu, ibyo ni byo murage w'abagaragu bawe. Mwami, twakiriye uyu murage kuri uyu munsi, kandi uko niko gukiranuka kwaho guturuka kuri wowe. Urakoze Mwami, urakoze kubw'uyu munsi, urakoze Papa. Intwaro zabo ntacyo zizadutwara, ntacyo ziri budutware, ntacyo zizatwara ibyacu, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu, mu mbaraga z'Umwuka Wera w'Imana. Haleluya, haleluya. Izi ntwaro baciye kuturwanyisha, izi ntwaro z'abagome, izi ntwaro z'inkozi z'ibibi, intwaro z'abarozi, intwaro z'abakora Satani, intwaro z'abiyoberanya, intwaro z'indyarya, buri ntwaro yose n'uwari uyifite, nta kizadutwara, zivunagurikemo mu izina rya Yesu. Intwaro zabo zipfa ubusa, bazibapfana ubusa, zishye zikongoke mu izina rya Yesu. Nonaha tugisenga, indimi zabo zigobwe, ibitekerezo byabo tubigomororewe Kirisito, babura icyo bavuga, babura icyo bishingikirizaho mu izina rya Yesu. Indimi zose zateraniraga kuturwanya, abateraniraga kuturwanisha bakoresheje indimi, izo ndimi turazifunze mu izina rya Yesu. Abaduhagurukiraga bose bakoresheje imbaraga z'ururimi, ibyo byose ntibifungwe. Aho bari baratuvuze ibibi, tubisibishije amaraso ya Yesu. Aho bari bara indimi zabo aho zari zaravuze ibidafite umumaro, ibiterekeranye, ibinyoma, ibyo kudusebya, byo kutwandarika n'akagambane, ibyo byose tubikujeho amaraso ya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Mwuka w'umuriro w'Imana, ubitwike, ubikongore, ubivaneho burundu. Ibyari nk'imitongero indimi zabo zavuze, byose turabisibye mu mwuka wacu, mu kirere cyacu, ku buzima bwacu, ku munsi wacu. Twatuyeho amahoro, twatuyeho kumererwa neza, twatuyeho kwakira umurage Uwiteka yatugeneye uyu munsi. Uyu munsi ni uwo kwakira umurage, uyu munsi ni uwo guhabwa umurage. Turawakiriye umurage wawe Data. Haleluya. N'ubugingo buhoraho, kandi tukiri mu isi uzaduha n'umugisha, kandi uduhere ubugingo uzadukubira mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, twakiriye kugirirwa neza nawe, twakiriye Mwami uyu murage. Haleluya. Twakiriye gukiranuka guturuka kuri wowe, twakiriye kugukiranuka. Uyu munsi tugende dukiranuka, uyu munsi aho tuca hose tugende dukiranuka, ibyo dukora byose tubikore dukiranuka, tuguhesha icyubahiro. Mwami, urakoze. Papa, ni wowe Mwami. Urakoze Yesu, urakoze Mwuka Wera w'Imana. Mu izina rya Yesu, amen, amen. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Usangize n'abandi kandi mukore subscribe na share hose. Mu izina rya Yesu, umunsi mwiza, amen.